Meze neza, nta kibazo na Nari cyane rero, nabaye keza bana. Ariko nawe wikabya noneho, ariko nawe abaye keza. Asa chérie, umeze neza se? Sha, meze neza, nta kibazo. Nari ngukumbuye cyane rero. Nanjye nari Wabaye nkumbuye. keza. Wabaye keza hano twa tuntu twavuye. Ndabona waranabyibushye. Ayi wowe, ntabwo ari ukubyaha cyane. Ariko sha, ubwo. Umva, nari ngukumbuye, umva sinzi rwose ntabwo chérie, numva icyaka kimeze nabi, ntabwo twajya naraye epfo nakugurira akantu nkora hirya hariya. Sha, waba ugize neza, nanjye nibyo nashaka. Ahubwo tugende, ntaribi, ahubwo tugende. Subizi ko nkwemera se, twagiye koko rwose. Tugende. Ngezeyo rero, ni hano, ntabwo ari kure cyane, ni ahangaha. Ngiye kutwakira neza hano hantu, uriya muhungu rwose ni inshuti yanjye, aratwakira Ubu ufite neza. amafaranga yo kwishyura? Amafaranga se ni ninda kumutindi wereka aze baguha amata winywere. Zana. Watuzaniye amata? Zana amata. Mbazana amata yangahe? Tuzanira amata, nta kindi. Amata ni angahe? Igikombe ni angahe? Igikombe ni 5. Zana amata. Igikombe kimwe muri ba? Zana amata. Reka kukure. Ko waba uri gukina mu mafaranga na kiseriveri kitari no guseriva vuba, rebera we. Mbazana amata rwose. Da ko kibibi kiri hano. Mbese ugiye guhozamo igikombe? Ariko umuntu n'igikombe kimwe muri babiri se. Gabanya we, mujye mureka. Ngomba kubagabanya. Ate buri wese na kuko Uwo ni umushahara uba muri yaba kiro. menshi agacuruna. Sawa. Mudacurana ugomba kubagabanya. Bagiye kuhagabanya nk'icyayi. Cyane undi wowe mutoya waya. Aya. Aya we naya manini. Bona buri wese nta Aranyibye, ujye uringaniza we. Muringaniza dore n'ubu murakundana. Akira. Mbazane n'iki kindi? Ajya amandazi agura 100 na 2.5. Wowe zana hano amandazi abiri. Ibintu uri ku wowe uri gukina mu mafaranga yo mu mwasoni, amandazi ni 2.5, ugenda uzana. Nakuri rwose. Zana hano. Uba aya mafaranga, aya mata afite amafaranga yo kwishyura? Ibintu byose byabaye binganiye, nishyura urishyura, ariko mu mafaranga ndayafite, nta Ubu ngubu kibazo. umusore usohokana umukobwa yarangiza akagura amata bakayanywa. Babyita uburinganire. None se uzitereka igikombe n'umugabo yitereka ikindi, urumva bizahura? Nose ubwo urumva Ugomba kunywa igice, urumva umugabo waba uri akanywa yose. umusore nyabaki, waba uri umusore. Ariko turakundana. Aya ntabyo nkunda bagabanya amata mo kabiri, se ubwo urumva urwara? Mbazane n'amandazi. Ko muri gushwana? Zana tujye, wowe uri kuvuga. No mu rugo rwanyu muzarwana Niyo mbabona. dushaka. Muzanigana. None se kuri yeri nini kandi? Urandeba iki to ko gisa? Buriya kwigishije umuco wo kujya useriva abantu wambaye ibigofero, nta soni? Kankuremo patiro. Ukuntu kimeze wayanikira, urabyumva ute? Nta muntu uvuga urutwe. Kujya ubona amata ariko reka manze nkubone, narakurongoye cyangwa warandogoye? Warandogoye, ndaguha serivisi wowe ukayanga, nta soni? Akira we. Kujya undebera ni ukuri kw'Imana, abagabo turago ungize igipfamugabo. Nakubwira ngo ubwo urumva waguza abantu, umugabo ugura amata akayacamo kabiri, ubwo urumva ari umugabo nawe? Yange ni imwe, uzi ko uraryoshye, ngaho impamvu natashyira ngaho nyine, ariko nyine nakwiye, sibyo? Ntabyo kugira umuntu w'umugabo agura amata agacamo. Ariko wibyibazaho. Ntabyibaza. Umufuka waracitse, ariko amafaranga yaracitse rwose, ntugire ikibazo. God have mercy upon us. Aba yamvuye. N'ubu ufite Aba yamvuye we. Nanjye ndaza ndebe ko wishyura. Ajya aya meza ntawayakumbara. Ariko naje kwishyura di. Abantu b'abagabo muri kunywa mukirenza n'ibikombe ngo murabona yo kunyishyura. Patiro, nari nje kureba rwose Ayishyura nanjye amafaranga. murebe ko yabona yo kwishyura. Rwose nari nje kwishyura kuko ndi kubona murimo mwirenza n'ibikombe muterura nabyo kubimira kandi mutabyishyuye. Mwishyure dore ndi kubona n'ibikombe mushaka kubirya. Nta wabishinga da. Ha. Narakubwiye, dore amafaranga yanjye urayajyanye, ntabwo amafaranga yanjye mwishyura. Iwe ni 10,000. 10,000 se hano hari inka? Ni amanyarwanda, ntabwo ari amadolari. Ndi iki? Nyweye amata kandi igikombe nubwo ari 500, ariko buriya mwanagabanye, buriya ni 1000. Ntuse kugabana n'umuntu. Mwanatize mwanga abandi bakiriya babuze uburyo binjira kuza kurya, umwanya nawe murawishyura, nabwo mugomba kutwishyura. Ahaha, kanishyure maze ndebe. Cyane rwose. Ariko nakubwiye ngo ujye ukuramo ibyo bigofero, ujye wubaha abantu. Yego rwose patiro. Icyubahiro ni icyanyu. Chérie, dore amafaranga ndayabuze pe. Agushiranye gute? Yashize rwose. Yashize wishyuye iki? Nyine agakofero kibagiriwe mu rugo. Eh? Agakofero kibagiriwe mu rugo. Wakwibagiwe mu rugo saa rero waba ugiye. Nkawe nk'umuntu dukundana. Ahubwo nabivuze. Ubundi ubusore bw'iki gihe bwabaye Ariko ndagukunda. Gakundwa n'iminsi, niba unkunda ngaho ishyira. Ngo nta mafaranga, nta rukundo. Ese urukundo ruri he wowe ubeshya? Ndabazirika rero njye, ndabazirika mbega agasore kakabwa. Rebera, warangiza ngo ubwo nawe sijya mu bandi ngo. Kakanyambura ingofero kuko nta n'icyo kwishyura gafite. Ariko nawe byakuba ari umuntu uri umusore mugenzi wawe. Ukagenda. Mbega. Uri umusore mugenzi wawe. Genda kabebeta mu muhanda, ishyura haya gutumira mu gakomba n'ibikombe. Ishyura murebe. Basi wampaye amafaranga mwishyura. Ndayaguha nayo wampaye se. None se Ntayo wambikije na nayo wampaye ndayaguha gutya. Buriya ndabibonye buriya. Ubonye iki se wakabona ubizi? Ndabibonye. Sindi chéri wawe, nta n'icyo apfana nawe, ntuzongere no kumvugisha. Agasheri katazi kwishyura. Ngaho ibyo wariye banza ubyishyure rero. Ndabyishyura, nawe wishyura. Aha. Imana neza. Ni kode 1 3 7 2. Ajya ngo ni 1000. 1 1. Ajya ngo ni 10,000. 5 undi 5. Ko ndeba gushyiraho 5. Ngayishyura yawe. Amafaranga. Ubwo y'ikintu. Amafaranga yagezeho. Ntabwo uracika nanjye ndi umusore rero. Yereka message ye. Yakwishyuye. Yereka message turebe. God have mercy. Bizimana baratwishyuriye. Dore uko kareba.